uri sugise ukora buhoro witonze kuko ndumva biri kuza kuko urankora nkumva nshaka kuza muri rwa rukundo ushaka none ubwo ngubwo byajya byabaseriye ngaho makabizu basi rero aka kabizu nako ukitondere ngashyizemo negative none se urumva wakumuriro nibiki wakwitonze ugashyiraho amazi uyu muriro urumva nago nabo wabura ariko kuri kunkora mu bitu umwumva biza nibyo byumutega amatwi nyine nemere kufite n'amafaranga menshi nayo azaboneka azaboneka uri nayo gushakisha se tuzashakisha turi kumwe kuki nakubwiye kuryama ngo ntabwo uje uryama oya twaryama twaryama aho wabana muri imyenda umva no mara kunyemera icyambere we nuko numva utari kunyumva ariko reka mabwire bavandimwe yo so mushyuhira rekura uretse wese uri gukora mu mbabungu umve nyina aragukora wanyumvise yewe we ameze nk'abakobwa bo ku mwami abasha kumva urukundo ngiye mukunda kuko nabimenyeshejeho bwa mbere kugira ngo tuzahure none rero byabashije gukunda use none nawe ndi kumva uri kuncisha hirya no hino ngo umugore wawe turasuje kandi tubaye ikaze bakunzi ba zone 250 akanakanya tubageze ibiganiro bigiye bitandukanye uri mu Rwanda rwo tamasimbi muri Aziya muri Amerika muri Australia nizere kumeze neza cyane aho utameze neza akanya kamwe bameze neza ubundi bikanga ariko hamwe n'Imana ndetse no gusenga bigenda bica uko bisanzwe harine niwe muri kumwe kuri mikoro za zone 250 ari kumwe n'ibyamamare koko Nikumwe na Kanyombya ewana Ngakumbwira rero nkuko banzi bisanzwe kayita ngo njo ya Alias Kanyombya mumbwire ngo ndi kwene ibyamamare uyu ni cyamamare rero nacyo ni ikintu nyine iki cyamamare kiraho ngaho kikaba nacyo kiri kuzuka mu byamamare kikazaba cyamamare cyera nabo ari kibazo uko ibibazo bimeze rero nuko atagomba kugira complex ni iki usa nabi kwambara nabi arasa neza koko urareba ko yambaye udukweto twiza yaba yaratubonye atuvanye mu kazi ke nangwa se hari umukunzi watumuguriye nawe ariko ndabona mutambaye amasozi nkanje tweze nawe tumaze ubanza tweze turi kunuka inkweto Ajiruzi bana mu wambere nibuze turebe ko hari umuntu ufite ikigage kirimo cyagaze. Je nambaye socks n'ago meze nka. Ari ni background hariya nibyo nibita ngo ni background. Oyizinkweto n'insirimu esh. Ndabona nuyu yambaye Suzuki. Uyu mu baby nawe ndabona arasa neza koko. Wambaye neza wambaye inkweto kabisa rumba. Sinzi marike ngo ni yarikora. Erega kameze neza nuko gusa kifata ukuntu. Wambaye nete. Wambaye agashanete keza. Noneho cyitangaje n'ukuntu ibara rya telefone isa n'inkweto n'imyenda wambaye oya da wowe ntabwo ubizi ari ibara ari abantu Kanyombya ari gukora ari ikimero ari inyama zirimo byose ndanje Kanyombya ari warancize shanda kubonye ari naragakoze Kanyombya ndabakiri hano kuri zone 250 mwimve mikaze nyine tugiye kugirana ibiganiro nagutumiye nyine nushaka nawe witume nta kibazo nagutumiye wanumiye nagwanyitumye ariko nushaka witume nta kibazo usha witumye kunyitumira nakwitumye buriya mbere yo kujya ngo untumire wabanje kugutekereza urituma kuntumira ako karo niko kabi Kanyombya witumye kuntumira none se utabyitumye wanumira Ndabeshyara hafi nago amubeshya Kanyombya umeze gute mu buzima busanzwe mu buzima busanzwe ndaho nta nyota nta nzara usibye ko hano mwangije inyota ariko nabonye kanyo uradusibye ko nasanze bari kuba kanyanga ngende ngo nyanga kanyanga kanyo uradusibye dere baba ndi bamwe kanyanga barasetse nima mu imana nese kanyo abantu bazima bamwe kanyanga kandi barayiciye nta kanyanga bamwe barimo kudusetsa usanza bera Kanyombya uje muri vibes zimeze gute aka kanyumeze gute mu buzima busanzwe bwa buri munsi muri no mvura mu buzima bwe busanzwe bwa buri munsi namvura nyagiye ubundi uri gusutwa ufite ubugambo bwinshi nubwo nabuze ngo turanuka inkweto zawe ziragaze kabisa redaye uratwica ariko rero nubwo ngo ngemeze neza nkuko mu butumire rero dufite ikiganiro dufite ikiganiro turi kubona mugenzi wanjye cyangwa ashobora kubibwira nkuko nabibwiye witwa nde hariya nitwa Gold Sawe ntago nzi koko kwita zahabu se wakwisa makuru yo mu ruhengeri
ahubwo witwa Gorude. Gorude mu Rwanda Gorude ufite n'inkeya cyane ariko ugiye kwigira mwinshi. Ariko mboneka muri izo tekereza ufite igishushanyo mbonera nango irushanyo rungana gutya nkanuza nko yungo yitwa Gorude. Ngo yitwa ingwa zahabu. Ufite zahabu ingana iki twaba tudakize? Mu busanzwe yitwa Gorude. Nyine ubumfite abakize. Mu busanzwe yitwa Gorude. Ariko mu busanzwe amazina yawe. Aha, biri kuza rero. Rekata nkwibarize wita Gorude. Ariko mu busanzwe ngo na telefone umwana arewe kuno ndekera amafiriti turatahana. Gorude mu buzima busanzwe. Ndatahana nawe. Ni ryo zina rya ukoresha. Ni rya byeyi bakwise. Nda turatahana. Turatahana umura. Kone Gorude. Eh Gorude, reka na Kanyombya kagiye mbanze. Eh. Mu busanzwe ukora iki ubahehe? Usanzwe nibera muri Kimisagara yose bura Kimisagara ibamo stars vuga cyane nk'ufite umwuka nabakire kandi n'abakire Kanyombya bayaje gahiga akagwa kuri Gorude dukora iki mu buzima bwa buri munsi mu buzima busanzwe ndo umukomedian ndo nyina filme nka actinga mu ndirimbo z'abastar yindi zigiye zitandukanye kutwika wa aratwika byatari aratwika kanyo ngira kuzaba umuhanzi ngo nzamwagtinge nge kuzazana umuhanzi nanga kuzaba umuhanzi mpanga ibiki ibyo mpanga biroroshye arisubiye naribyo uhanga nibyo nzagtingamo ariko hari ikintu nshaka kubaza kimwe niba ari Gorude nge ndumva mfata Gorude nkumva mfite isoni nubwo navuga zahabu ndumva mfite isoni ahubwo navuga birere birere nateye kumaza mu nzozi nangu bishogoshogo watubwiye ngo umukomediani wakitinga mu ndirimbo ni yindirimbo Gorude nyabaki nze mu nda y'umuhanzi ndirimbo ni nyinshi hari yitwa Pomme by Dre wayisanga kuri YouTube hayi n'izindi za Marte ni indirimbo nyinshi wayituzibonaho cya Gorude izo mpano zose ufitemo wenda watubwira nko mu make zaje gute wisanzwe ufite cyangwa impano yo kwakitingayo nisanze nyifite ni ugukunda ibintu nyine gukunda gukunda imikino no gukunda ibintu nyine harya ubushize nasize umeze neza nakubonye hano Kimisagara uri kugenda ari gutambura ari kugenda nyine harya ufite umwana oya nta mwana kuki utamufite hari uwo mbunza njyewe namuguha ku buntu ko nta mwana wanjye natangira ubuntu ngiye ngomba kumugukama amafaranga ngende Gorude n'ubundi ubwo tuzagurana kugurana umwana ufite umufite hehe uwo mwaka wa Gorude ntabwo ngushaka ahubwo wampereza nkaguha umwana nta kibazo umwana ufite umufite kubenge niba ari mu mugongo niba ari mu bitugu niba ari mu gituza niba ari hese imbizi ari umwana uri kunyira igita cyane mu ushaka kumubwira kubera ko uyu witwa Gorude ubanza mukikiye urumva uko azi ibintu ninjajwa azi ibintu urumva ko avuga ngo hano hari abakire ntibahiga kugira ngo aborere shozi oke Kanyombya reka twinjire neza ariko ubona yambaye gutya urahembwa ninde uguhemba ukora he sinakubwiye se ibintu nkora byinshi umva kandi nanjye ndi Gorude urumva nta Gorude ubundi ni ikintu cy'agaciro bya dana none nimbyingira gutya ngo ugurishe rero ngo uteze cyamunara ku basenegali naho abasenegali bakugure rwose none aha ngaha barakurangura kuba tunicaranye inyamirambo barahari kuba tunicaranye amafaranga yatangiye kwinjira nabyo ni agaciro kabaye mu mazi ni danje urero urebe Gorude ntabwo ari bwa mbere tubonanye n'umwana mwiza ni umuntu yise Gorude kugira ngo yiteze imbere ntabwo ariryo zina rye afite irindi zina ry'ababyeyi bamwe yanze kuri twe kuko nyina ntabwo yize na se ntabwo yize barize bose barize baba ku Gisenyi mu Ruhengeri oya baba hano mu mugi ni ba kamugi bari kanyo niki kintu watubwira kuri Gorude ni musanzwe muziranye akunda abagabo akunda akunda abasore dadanje Gorude niki kintu zikuri Kanyombya ko muziranye niyo ahantu hose yajya iyo yaba atakuza ahita akubwira wowe turaziranye ibyo bintu byawe byo gusabagira none ariko mwajye mureka n'ibyibereye rero hari ibyo abantu bafite amafaranga bakunda iki Kanyombya kuba uri kumwe na Gorude ni iby'agaciro ni iby'agaciro ariko shyira hano ugira gutya n'iby'agaciro we tuza amafaranga arinjira kimeze nk'icyana haramukira ngo agire imugije ibintu none si ibyo urabyanga ntabwo tuziranye ugira Imana
ugira imana baramusuhuza ugira imana bamukora ku mubiri uko niko gusuhuza ntabwo wishimye se uri guseka utishimye nibyo bikora ku bantu aha kanyereka twinjye neze nda mu kiganiro ukora cyane n'inkweto zawe zaturembeje n'inkweto zaturembeje none nazaniye ibintu by'ibigambo gusa reka twinjye neza mu kiganiro kanyereka ntabwo wamagaye kuri 250 ni nagutumiye wanyitumye ni nakwita ni nagutumyeho ikintu witumye bari igiki nakwita wanyitumyeho oya wagiye kwitwitumye wanyu ko ari misarani myinshi kanyo nagutumiye wantumiye yego urituma kunyitume kuntumire eh okay nushaka kurya byinshi warayuri ibingana biteze nago nari okay nawe nabonye indi meze nk'ya Yesu Kristo ah dukomeze rati kiganire ndabona na wari derangere yego nagutumiye uno mu baby gold sibyo gold yaramamagaye sibyo inganga gute kanyombyetse nibintu yishyizeho ibi zina ryange ryanyanyo ni gold ahantu hose uzajya ukavuga ati gold bazakubwiraho nuye bazakubwira ibyo nkora kuko ndazwe ni zina ryange rirazwe n'icyamamare koko ewan eh ni cyamamare ariko mu byikora bigushimisha bikuryohera ni ibihe no gukina filme na are we ndaje ndaje kambanye ngubaze nta muntu umushitsi ndaje ngukure nta muntu nta muntu umushitsi mufite kanyomugira gira kantu umubwira yati no ngo ngura kumugati je mfite igitsina gabo ufite iki gitsina ufite igitsina gabo eh wowe je mfite igitsina kitwa gold igitsina gore ara dagabaye none se hari igitsina gabo kitwa gold kibaho kiraka kubitwa n'inkuba kitwa gold gute niyo mpamvu rayo cyangwa kitwa gold uko kuki agatoki kagize gutya igitsina kiba kuki udavuze gold ku munwa oya ho cyo kirarenze kanyo ariko uyu motive w'ikisime ari ya ni kimisangiye kimisagara ki kibune nawe kibune mu hito ni uko bimeze ni kimisagara ariko ko na gold atuye hano kimisagara nabo wowe urebye ona gold ibintu byahimbano urabona gold yarakwiye kuba tuye he kanyombya ukurikije ukuntu ubona eh ariko reka mbanze kumaze usibye ko ngure ba figures figa reka ngure mu narinete kakuri ba figa yawe wavamo misi aya nago misi sha nta misi ufite iminwa nk'iyi nago ufite izuru nk'iri jamais never misi baratandukanye nta misi ufite agahanga kameze nk'akiyene jamais wagira agahanga agahanga kakiriye muri Arsenal misi baratandukanye uru ruriya misi ubona ntabwo ari misi danje byatari kanyo uzirikane ko izina ryo urayizi izina ryo urayizi urayizi izina rye rya misi ubu ngubu ninjye wamuhaye wamutangiriye misi Kanyombya muheto uramuzi irindi zina ntabwo afite agahenge nk'akimfizi ihene ntabwo afite agahenge nk'akimfizi iri kumusa niba bara aya ntabwo buri kintu se byakora n'ubwo ni gorde aya dukore ishyano yitwa ngo muheto yitwa muheto ngiye nitwa gorude ayo mazina ya kompete ikirenze ikindi se ni ako n'umuheto ni danje none se gorude wagucumita yitwa nshuti muheto kuko divine muheto nshuti divine muheto ashobora gucumita kuko afite umuheto yagucumita uwo muheto araruhuye nabwo none yacumise uburyo bwose abamisi abamisi none ejo nakubwiraga nta misi ushobora kugira gahanga mu Rwanda kameze nk'akimfizi iri kumusa no jamais ni mpizi iri kumusa abapi wapaga agahanga kanje ni OG niyo mpamvu kitwa gold ahanose kanyombya no bibi narabizi kari mwe okay ndega ngwire aha fata ibinwa neza wapi biramunaniye nubwo ngo twe tutangiza mini ukabwira miss fata ibinwa neza wewe aho kugufata ibinwa neza araseka oya ngira ngo ndi miss nako ndi miss gira kaguru neza aya nako ndi miss Instagram nako baje ngo wavamo miss ngwi wapi nako navamo miss oh nibyo kabisa uzima mpamvu ngiye ntavamo miss se urebye kuntu usabyo ni miss ntaba naragiye kwiyamamaza ariko buriya urebye kuntu za beza bose ntagaragara bara miss nta miss guhura n'umukobwa reka reka mikubwire vana muri net nta miss w'imukorea wari waboneka kwisi nta musi miss umushigwa wari waboneka kwisi kuko nta muntu mugume ushobora kuba miss nta na metero ubute santimetero zaba abandi bafite ubugubi bureshya ni nkono inkono itetse ibijumba aba ni ndende gato ariko ya yindi yatesa agasose karisha bya bijumba ni kagufi ubuse hari miss wi ureshya kuriya kweri ariko nawe arabizi kari mwiza gold arabizi kari mwiza
Aregana Gordon nawe bizi kuri mu Aregana ubura byose Nawe ura byose Ubu ubazi hene Hari brochette z'imyizima Hari igitabazi igitabazi kiraryo ugasanga ari kucucu Nubundi do ikibero ni kize Ariko bumazo nitanje Nidaje ni imodoka yagonze Izi ni inkokoro utwaye nangwa namavi. Oya reka manze nkubwire kandi. Uyu muntu w'umunyamakuru rero afite inkokoro afite kweto ziri kudu. Kuduho muya ya dash. Yo rumakomeje. Niba ari kweto zo mu Butaliyani niba zimurane izi kweto ziratwishe. Komeza ihangane. Yumvise kanyo. Arampamagaye atari nemeze ndabizi kuri umunyamakuru kuri zone 250. Kanyombya ni nshuti yawe ndashaka ko muzana kanyombya. Kanyombya gutya na gutya iki niki ntago yambwiye byinshi cyane ako nyine ko akona gutumiye na akabahibereye ndagira ngo ndaze kukubwira byimbitse ikintu nyine yashakaga kumbwira ari butumwa ashaka kukugezaho ndagira ngo wenda mu mwanya akubwira ikintu ashaka kukubwira ego karibu murakoze cyane karibu ku biryo byese mu nzu yehe kuri kanyombya hano kugasi sawa nuko abikubwiye nyine twaravuganye gama neza ubone kuntu agiye kumubita ibikuta mubwire ko namukunza nkubita ibikuta mubwire ko oya nacya gutwara humura nyine uramubwira ikintu ushaka kumubwira yumve neza noneho gorudo ajye yayicyura mu rugo rwiwe naramubwiye ati ngiye nshaka kumuzana kanyombya n'umukinnyi wa filime nanjye ndi umukinnyi wa filime kandi sibyo nibyo ngibyo byonyine byaduhuza Na ni ribi ryawe. Aho. Ndavuga ati okay, uramutse duhuje byaba ari sawa nyine nkakubwira ko niki niki. Sinzi uko wabyumva. Mubwire wenda ashobora kuba atabyumvise neza mubwire nyine. Nuko yegamye guka neza. Sawa. Nyine namwandikiye. Ugiye no kuryamisha. Oya nako aho kuryama nako ari ahangaha kuri televiziyo. Turaryama. Okay. Sibwo uyu mwana rero aha birahiye rero. Nuba ngo mu mazi. Sibwo mvuye mu indaya nziza. Nashya. Abantu bazi ko ari indaya mbi ntago zavamo ama miss ndaya. Nge ndi indaya nziza. Oya da. Miss ndaya nziza. Ugiye kujyana mu isayo. Ntabwo nzakujyana muri miss ndaya. Ariko kagezweho. Abantu bari kwifata bakagerageza kushaka abantu b'abastari nkatwe. Kabwo nge ndashaka kwiyomeka kuri kanyombya.
komekwe ku imodoka ya fiso gahambirwe itwaye ibirayi uraza kugihomeka hose hari ikintu ripite ngo baziko ngo bafite za miliyoni ngo baziko bafite amafaranga bashaka kubatunga bakamera neza nabo bakaba star ese niba nkurongo uyu star ese niba ngushatsemo nk'inshuti yanjye ubu musare ese ngushatse mu buraya babagabo bakora uburaya n'abagore bakora uburaya tugakora uburaya bwacu uhita uwo musare ko wowe n'inda ya Kanyombya nta busitari ufite fata amafaranga ugende inshingano zawe ni ukuguha amafaranga ukagenda ukama ibyo nshaka ugataha nawe muntu niba udazi izo nshingano niho ujya hehe mu isayo bakakugeza mu isayo ukagenda uburuga ibi kabaye none kabaye ukagenda uburuga ibitaka gutya n'ibyondo ugomba kunyisa inshingano zawe niba wagiye gushaka indaya ugomba kwishyura ukabanza mukavugana hari komeke kavuga ati hehe danje nangwa se wajya gushaka umugore akaba aziko yarushye akaba ari indaya ntabwo ari kuvuga ko umuntu w'indaya adashobora kuba mu rugo adashobora gutunga urugo buryo afite n'uburyo yabuzemo akajya gushakira uburyo bwo kubaho ku isi ariko n'indaya ishobora kubamo umugore ukayitunga kandi kuba ati mugabo wanjye ni sawa nanjye ndabyemeye ndetse ingeso nawe mugabo ukavuga uti mbonye umugore ndetse ingeso icyo gihe rero ntabwo ari kuvuga ngo ugomba kwigira indaya misi indaya hatari indaya omeka indaya omeka ukazavamo omega uvuga ngo rero omeka kubera amafaranga niba mwavuganye nayo niba ushaka ngahe nayaguhe kuko nabamesa kugirango izo ndaya zizamureke ni ukuzamureke oya navugaga uburyo bwawe kuko ndabona ugiye kungira indaya yawe yarakiri kukubwira kuko wabuze ko hano kimisagara hari abagabo benshi bafite amafaranga ayo mafaranga ushaka uzayazira uzava n'imbwa yiruka njye mfite gold na ibintu bya iyo ufite gold ariko uyifite kanyo yarakirimo kukubwira uyifite mu kwaha mu kanwa mu kwijosi ku irugu ku maguru mu birenge hehe mu myato hehe iyo gold iri iyo niyo tuzazira iyi zahabu yarakirimo kukubwira kanyo eee nakomeze yataye umutwe aranshaka ariko ntabwo anjyana oya ntabwo nakujyana kuko nanjye ntabwo wahateguye se wahateguye Kanyombya umukobwa arimo kukubwira ko yagukunze umukobwa wawe uzi ko ari umukobwa gute nawe uri inshinzi urashinga ushinga mu biki uyu ni umugore wamenya ko ari umugore nawe ari iki ntabwo njya kureba nyibita umuntu w'umudogiteri yariya wambaye ingofero ndemubwira agenda ndebe niba ari hazima ndaza ariko niba atari hazima kwahera umuriro Kanyombya yatubwiye mu mazi yatubwiye ko yagukunze nyine wowe bitewe nawe nyine ukabyumva sinzi uratubwira wamukunze gute kwa kari umustari wamukunze urukundo urukundo rumeze gute kwifuza ko yakubera sheri kuba kari umustari cyane subizaho aho ngaho niho saba none niho ruzingiye uramenye utanandukanya n'urugo rwanjye nararongoye byararangiye barabizi n'isi yose irabizi none ngo arankunze ukundane niba ushaka kunkunda agace ndagukunda niba ushaka ngo nguhe amafaranga ndayaguha ariko rero sinzi ntabwo byari byaza neza nibiza neza nzabikubwira urimo kubwira Kanyombya wenda ukuntu umukunda sinzi nyine uratubwira urukundo wamukunze niba umukunda kuko ari umustari cyangwa se umukunda urukundo rwo kuba yenda yakubera sheri yakubera umukunzi uratubwira muri make nyine urukundo wakunze kugira ngo tubigire seriye sibyo mubwire yewe naramubonye nyine nakunze kujya mubona mu mafilime yego niho abantu benshi bamubona numva na hano nari kumubona niho namubonye numva ndamukunze sinzi ukuntu naje kubona muri kumwe ndavuga ati bari abantu baraziranye ninza kugucaho nka kuyegereza bizatuma umungeza none kuko byabaye iragira ngo mubwire ko nagukunze ukunda muri seriye pana bya bindi baba duhura nabo urumva bagucisha hirya no hino ngo amafaranga ngo uburaya wapi ntabwo ari uburaya si byo kuko indaya ntabwo zijya imbere ya kamera hano urukundo rwa seriye none ko ushaka kunsenyera bizagenda gute ntabwo wagusenyera umuntu wagusenyera se yajya imbere ya kamera nibyo bajya bavuga mu cyongereza mu cyongereza baravuga the wife is the same except manners ubu se wowe ufite maniyeri nk'iy'umugore wanjye umugore wawe birumvikana wewe bashobora kuba afite 80% ukazana angahe se urazana 20% kanyo tega amatwi undi mwana nyine akubwiye untege amatwi ndi urukwavu se wamusenziwe umva none ukamubwira ibintu biri seriye ngo baramututse oya ibintu biri seriye umugore wawe ari ku ruhande umugore wawe se nawe erega nawe ashobora kugenda akaza undi kanyo kuba yifashe akaza kukubwira gutya kuri kamera ashobora kuba ari seriye
Mbega urusenge ngo ruragwango ashobora kugenda akazundi. Wakoresha ibiruzi se, wakoresha iki? Ushobora kuba wenda ari nk'ibintu Imana yaba yarapanze akavuga ati Imana mwahuriye n'Imana. Oya ni ibintu Imana tukabibona gutya. Ntabwo Imana ikodesha ngo n'umupangayi, ntabwo Imana ari umupangayi, ntabwo ikodesha. Ibyo uri kuvuga rero Imana ntabwo yabipanga kuko yarangiye kuyipanga. Ariko ndabona nawe urukundo ufite ruri seriye ariko narirwa rwo guhisha rwo amafaranga. None se ushobora kwemera kuba umugore wa kabiri? Umugore wa kabiri ko nawe nta kibazo. Kuko umugore wa kabiri ushobora kuvuga ngo ni umugore wa kabiri ukazasanga yabaye uwa mbere. Mukajya musangira mukakora competition. Tukanasangira ariko igihe kikanagera ahari ariko nkaba uwa mbere akaba uwa kabiri. Ntabwo mbyemeye, uwo mugongo ntawe mfite. Toka Satani kwa jina la Yesu. Oya nta mugongo ufite. Kanyumva undi mwana. Mbega uwo muryamo. Kandi uyu munyamakuru nawe ni kasha. Uyu muri nawe azajyana abantu. Njyewe yansabye kubahuza. Ntabwo nari nzi muri rusange ikintu. Uduhuza se, uri padiri, uri pasiteri, uri musenyeri, uri satani, uri nyabingi, uri umunyamakuru. Genda ushaka umuhuza nawe kuko njyewe ntabwo ngiye gusenya urugo rwanjye, nararwubatse rurarangira. Kanyombya mutega amatwi. Ahubwo ikintu nakugiraho inama. Hari agahungu kitwa ndibagiwe nawe ni nk'inge turahora bungabunga ashaka abagore yarababuze. Ni ikintu akantu k'inge turakahora kabungabunga njya nkabona Inyamirambo kakambwira Grand Frere ko washatse urugo ukaba umeze neza, kabona ukundana n'umugore wawe nta kibazo mugirana, wazanshakiye umugore. None niba mu ndakubonye Kanyombya no mu bebe aragukunda. Oya ufite angahe? Ufite angahe? Kukora urakora, ukora ari amafaranga? Ufite angahe? Ndakora amafaranga arahari ni menshi kuko nakubwiye ko nitwa Gold. Wizwe je Gold se nakubajije aho iri n'ibiri mu kwaha n'ibiri yo Gold yawe. Ngaho wenda ukurikije ibintu. Umva rero ngubwire, ntabwo urongorwa nanjye ahubwo uriya muhungu ndamubwira azana amakashi wongereho kuko na akurongore. Ntabwo ari byo. Mubere umuranga. Ntabwo ari umuranga. Niba ushaka rero urambuze. Uri gushyuha se? Nangwa uri gutogota? Kanyombya ukurikije wenda umeze nk'umuntu uri kumbabura ya gaze. Ukurikije wenda nk'ukuntu akubwiye nyine uko nabikubwiye. Ariko nawe uri icyoshyo. Nabanje nkubwira ngo. Nabanje nkubwira ngo. Reba umwanya wose twafashe tukabitekerezaho tukagera ku. Abantu bajya babwira ngo ni ishyano. Uyu muntu w'umunyamakuru, uyu munyamakuru wangaha waje kukuranga umuntu nk'uyu. Kandi akavuga ngo arankunda. Njye ntari nuzura ngo nuzuze imyuka y'urukundo. Nuvuga ngo uyu nguyu navuze ngo ni ishinzi. Nabyo birakanyogira wenda. Kandi izi nshinzi zabaye ku mwami. Kanyereka ngo izi nshinzi zari nkobwa z'umwami. Bari abakobwa b'umwami bari beza. Ariko n'uyu nguyu ndabona nawe ari kuzana agasura keza. Ni inkweto zinuka. Uyu muntu ni nshinzi. Ibi bitandukanye n'ibyo ngibyo. Kuba yaduhuje ni ikintu yakoze kuko nakimusaba. Ijambo rya nyuma rero tugere ku musozo kuko ndashaka kugira ngo ngende, mfite akazi kenshi muri saa sita, nyuma ya saa sita mfite akazi. Gira ikintu bimubwira ibyo ngibyo. Ngiye kubaza, ushaka kuryama? Ndashaka kubaza urukundo rugiye kuza. Ushaka kuryama? Oya, kuryama wapi? Wapi ntabyo ashoboye, icyo ni ikizamini. Ushaka kwambara imyenda? Ushaka kwikuramo? Oya, wapi? Urareba, yambaye urunku rw'ihene nangwa rwumye. Wajyago ni ihene babaje hariya hepfo, nuza hariya hepfo. Kanyo wenda ngagira ikintu kindi umubwira turi kugenda tugana ku musozo. Gira ikintu nyine umubwira ku byo yagusabye turi kugana ku musozo. Reka mubwire tugane ku musozo. Ufite ibintu byinshi? Ibintu ntabwo byabura. Aha, si ibyo nakubwiye ba bandi ntabwo byabura. Hanyuma se duhuye bwa mbere wakumva umeze ute? Ubyishimiye. Uri isugi se? Uramenye utane magura da? Banza ujye kwiga, banza ujye gukora nuza etizi, banza ujye gukora training, nawe ubundi mwebwe muri babi, utane magura di. Ni urukundo. Byonyine kuba naje nkakubona nabyo
ni ibintu nyine by'agaciro. Ni by'agaciro. Nari nzi ko nyine tutari kubone. Ni udasiramusiramuye mu kanwa kabisa by'agaciro. Urashaka wiki, urashaka gusenyera nyine ibyo binago ari byo. Ntabwo gusenyera, ntabwo gusenyera bitandukanye kuko umuntu wagusenyera ntabwo yaza kuri kamera. Gutwenda turi kugana ku musozo. Ngaho gana tugane reka tugane ku musozo makabizu ugende tuyigendere. Akira. Wanze no kubwa. Akira di. Akira di. Kandi kanye na ushobora kurinda. Kanye ushobora kurinda. Uziko bwa buraya uziko bwari bugiye kugira inuza. Okay. Eh bwari bugiye gukomera. Uziko ushobora koshya umuntu akabindaya di. Kanyombya agira ikintu ubwira abakunzi ba Zone 250. Abakunzi bacu rero yemeye ko nkunda. Yakatiye yagukunda. Ubu rero twari turi mu kiganiro. Akaba ari kunsoma. Wabyanze se kubyishimiye ukabuseka se. Ndabona ubyishimiye wabuga ni kuba yagukata. Arasamye. Ubwo ni byiza ntabwo. Ntekereje n'ukuntu uri gushaka kunsoma wankatiye. Byibura emera ko nkunda ubundi urukundo. Oya, ibyo nakoze birahagije nihaye ntacyo. Ntago nanze ko urukundo rubaho ari kumenya uti utansenyera nararangije gusenyera bihari sibyo kuko hari urukundo regaruka utagabinyije gusenya ari kugakunda umuntu ukabimwereka ko umukunda nawe akabibona oya ukora buhoro witonze kuko ndumva birikuza birikuza kuko urankora nkumva nshaka kuza muri rwa rukundo ushaka none ubwo ngubwo byajya byabaseriye ngahuma kabizu basi rero aka kabizu nako ukitondere ngashyizemo negative kuko ntago bishoboka ubuse waretse nkajya gutekereza nkabanza nkajya kubitekerezaho neza namara kubitekereza nazareba nta kubitekereza birenze uyu munsi ni wo munsi mwiza wo kugira ngo ubundi ikintu kikurimo ntabwo bisaba igihe ba nkubwire wabuze ngo witwe uri gorudi ibyo ngibyo nabyemeje da uri gorudi none se urumva wakumuriro ni ibiki wakwitonda ugashyiraho amazi uyu muriro urumva ntabwo nawo wabura ariko kuri kunkora mu bitu nkumva biza nibyo byo mutega amatwi nyine gutega amatwi atari kumva ndumva uri cyambere emera ko ukunda wemere ko nge kayesu urukundo rushaka kanya cyangwa kuri iki kintu urukundo rwanya nemere ko ufite n'amafaranga menshi nayo azaboneka uri nayo gushakisha se tuzashakisha turi kumwe kuki nakubwiye kuryama ngo ntabwo ujye uryama oya twaryama aho wabanamo n'imyenda umva n'umara kuko nkunda icyambere we nuko numva utari kunyumva ariko rero ureba hano hanze singiye kuzazira ikimbwa agiye gushaka ku mugezi akamunani ntabwo nakazira ariko rero ugende witegura hasigaye tuzabivugana neza noneho ubashije kunyumva ni buhoro ntabwo ari buhoro ariko reka mbabwire bavandimwe yose umushyuhira rekura uretse uri gukora mu mbabumva ariko uyu munyamakuru kuki ari kugushyingira ku ngufu uzi ko yaje nabuze ko nyine nk'aba bakobwa ameze nk'aba bakobwa bo ku mwami abasha kumva urukundo njye mukunda kuko nabimenyeshejeho bwa mbere kugira ngo tuzahure none rero byabashije gukunda ubuse none nawe ndi kumva uri kunshisha hirya no hino ngo umugore wawe ngo iki gusa reka ngwire rero yewe urukundo rwawe ndarwemeye ariko banze ntegereze njye kwitekereza reka nguhe aka gapira ugende ukambare kuko nta kuntu nabana n'umuntu twasangiye ijambo ngo nkwime Kanyombya agiye kukuremera urukundo nta kintu rutakora Kanyombya ibyo bintu bivuze iki kuba wamuntu akira wambara aka gapira watangiye kunkunda se byibura ndi kuza buhoro izi Kanyombya live yingi ubu ntabwo wakoze subscribe ubu ntabwo wakoze link uzi ko bagiye gukora no kugira ngo mbone amavyuzi no kugura n'amafollowers benshi ariko ni ukuvuga ko iyi nayo iyi TV nayo harya yitwa iyihe urayizi yitwa Zone 250 Zone 250 na wese ibashije kumuza n'umuntu nkunda Zone 250 akaba nyemereye urukundo urarwemye kingabo uzavemo ingabo nziza zakubera umugabo ingabo nziza ivuyemo nzakubera umugabo akira
Yewe we. Kanyombya yetse ngumaze akantu wenda gato yatutarasoza. Sha, reka dusoze twigendere. Tutarasoza ndagira ngo baze urukundo umuhaye rukurimo. Cyangwa urukumbeshye. Hari urabaje ngo rundimo? Eh, urukundo umuhaye. Urukundo umuhaye rundimo? Ntari narumwe amaze kuvuga ko ashobora kuryama. Ntabwo uraruma. Ndi kugenda mbitekerezo niba ushobora kuryama aho ndi kuri mera buhoro buhoro. Niba ari 50% ubonye 60%. Okay, wenda rero bakunze basa 50 Kanyombya ndabona akoze umuti aka kana akoze ndabona ari sawa ashobora kuba Kanyombya ashobora kuba kwemera urukundo nubwo ari kugucanga mukuntu ariko ashobora kuba kwemera urukundo bakunzi ba zone 250 rero aka kanya Kanyombya aremeye umuntu muri kubona ku mupira yambaye yanditseho Kanyombya live mugende kuri Kanyombya live mukore subscribe kore share like comment ubundi mwe muri twiki ubundi zigize rero ni kintu zigenda zifashanya kugira ngo dufashe urubyiruko tukareba line yageze nawe ni umunyamakuru wacu tukaba turi n'abagenzi bacu ba camera bene bari mu service technique ubu nuko ngo dufashe urubyiruko gutera imbere ese muzajya mugira amakeno yanyu ari aho ngaho abyara umusaruro mudafashe urubyiruko ukamuganisha he mu Rwanda turashaka rero Rwanda kugira ngo rugire abaki bakanyombya benshi nabandi benshi nabandi bafite iki bafite impano hanyuma nkabashimiye Gold akira kabe twigendere bakunzi bacu rero murabona byaciyemo byabayisaba kwa Kanyombya na Gold amakuru yacu nakagaruka ari nini umwe muri kumwe kuri mikoro za live za zone 250 ciao ciao na zone 250 mugomba gukora iki mugakora subscribe mukakora like mukakora share mukoreza hirya no hino nubwo Unego yanjye Kanyombya ni kugeza urugero kugere twigenere gore.